bamubona abana batiga cyane cyane ejuru yizi nka bazanye mu bikuyu hafi abashimba babarura akubera amatugira rero umugabo yaranyweye ku matara byo ni kibazo niba dukorera inoti 1000 nangwa 5000 ntago wakibuka kugura ibyo mu rugo ngo wibuke na matapya akora umubyeyi ubona yakora iki kugira ngo umwana koko ajye mu ishuri yanza kunza umwana n'aki tatarasuzugura kigendera barambye ninge ndanga nyine cyabiteye muri wowe ni iki bura numvishe njya ku mugabo n'ese ko mufite navuga abana ni nabo bafata imyanzuro karangira bamwe babaye abashumba b'inka karangira bicyo kabisa Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rwahoze gare ya Kaci bahorohewe buri wese kuhagera hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0788 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye reka ngo ikaze ukurikira ibiganiro byacu kuri Mama wa Rwagasabo TV mu biganiro byo ku Karubanda Kukarubanda kigano cy'uno munsi aho duhagaze ahanga habona ni mu karere ka Rubavu umurenge wa Rubavu akagari ka Rwangara Murambi umudugudu wa Rwangara ariko haduhagaze ni mu gasantere ko mu Masanga muri aka gasantere nkuko ugiye kubibona muri aka kanya tugiye kubigarukaho mu nkuru yacu twasanze hari kibazo cy'abana ashobora gusanga nayo n'ahandi hatandukanye mu gihugu kigihari cy'abana bamwe na bamwe usanga batari kujya ku ishuri mu gihe cyo kujya ku ishuri ndetse hari n'ibyo ababyeyi bagarukaho turaza kubabaza impamvu zabyo ni impamvu ki umwana yitora agati ishuri cyangwa se agasiba ishuri ku munsi runaka yari kwigaho umubyeyi abitekerezaho iki cyangwa se arabona ari iki kibitera kugira ngo bibe bimeze bityo ndi kumwe na mugenzi wanjye Jean Claude ndayambashe ndagusuje Jean Claude muraho neza sama Isantre ayibonye ute boy Isantre ni centre iri muri Rubavu nkuko warumaze kubivuga ariko mu byukuri ni centre nabonye bwa mbere yuzuyemo abana benshi mu masaha yo kwiga nk'aya masaha turiho hangaha duhagaze mu Masanga uragenda ubona ko abana benshi bari mu muhanda ngira ngo bamwe wagiye ubona ko twagiye tubasanga twahageze mu isaha igeze muri saa yine saa tanu gutyo ariko abana ukibabona mu muhanda niba wigeze uganira n'ababyeyi bakubwiye iki muri rusange kugira ngo tuze kumva n'amajwi yabo ababyeyi icyo bose bagiye bahurizaho nuko babura ibikoresho byo kugurira byo guha abana birimo ama uniform amakayi akaba ngo ariyo mpamvu nyamukuru ituma batabohereza ku mashuri abandi bavuze ko abana bamwe wagiye ubona twagiye dusanga baragiye inka batoya bafite kuva ku myaka 5 kasubiza hejuru ababyeyi bamwe bagiye bagaragaza ko abana baba bakurikiye amata amata hano rwose ngari gukura abana mu ishuri sinzi niba ari uburyohe bwayo cyangwa ari gukunda inka Jean Claude reka wenda duha umwanya ababyeyi kugira ngo nabo batubwire impamvu muzi icyo batekereza kiri gutuma hari abana ntago mvuze ko abana bose bavuye mu ishuri ariko hari umubare w'abana twagiye tubona ndetse n'inzego z'umutekano hano zirabigarukaho nk'ikibazo nabo bakunze gutangaho raporo ariko gutanga raporo ni kimwe no kugishakira umuti nacyo ni ikindi reka tubaho umwanya mbere yuko denda tubaho umwanya hari icyo bamwe mu babyeyi kindi bakumojeho giterwa hanini ngo n'ubusinzi bw'ababyeyi baza nibite ku bana ugasanga nibazi ku mwana yagiye ku ishuri nibazi ku mwana yaryamye icyo kibazo cy'ubusinzi nacyo bagikomojeho hano muri aka kagari reka tubaho umwanya wenda wetubwire Amazina nuwitonze Grace. Grace ko turi kubona hano abana cyambere cyo ndi kubabona wagira ngo barasa nabi batoze badafite isuku ihagije ariko none ndi kubabona mu masaha bakabaye barimo kwiga. Abana ba hano ntago biga. Bariga ahubwo nuko abana b'inabasuzugura ababyeyi umwana umubyeyi yavuga nyine umwana akamutera katsi.
kamufata ngata mubyaye ubundi agahita yigera mu bisambo umwana ndi kubona hano abana mbona hano nkeka batarengeje imyaka 10 basuzugura gutababyeyi umwana n'imyaka 3 arasuzugura kigendera umwana w'imyaka 3 agasuzugura babo ntaje kwishura rada n'itanu ngabara nabwo ababwira ngo bemere turaturanye babasize mu mashuri bivyiramo barigendera umwana akava mu ishuri umubyeyi atabishaka bakazana n'abarimo bakabajyana ubundi bakirirwa mu bisambo ndivike ahubwo twarenganya nde hagati aho ni umwana n'umubyeyi bose bafitemo uruhare ariko umwana n'ubu ufite uruhare cyane cyane kuko biba amashuri abaziga bazamurengera nero rukumva tize ariko umwana ashobora w'iyo myaka 3 5 abashobora kuba atazi uburemere bw'ishuri umubyeyi ariko muhatira umubyeyi abona yakora iki kugira ngo umwana koko ajye mu ishuri yanza kunza n'ubundi wa muhataya se ubundi muwasa kanga wamukorera iki Ngange sahize barambye ninge ndanga kuko sinabeshera ababyengo nabwo ari nge wanze kwiga zarananye nyine ndicarira oya duhaye urugero rwiza nawe byarakunaniye cyangwa wumvise utabishaka nge byarananiye nyine nabonye ndashobora kwiga ngo ndangize ariko sahize igihe kizagera ari nge nzasubira ku ishuri warivuye mugeze mu kanga mu gatanu primaire secondaire secondaire ubu umwaka umwe ngurangize amashuri isumbu eh we byatewe n'iki genda shaka semester sinzi kintu cyabiteye oya hari umukobwa ujya kubona ukabona arivuyemo wenda hari umusore umuhaye gahunda cyangwa se ukabona umukobwa aravuze ati ibyo kwiga nkuze cyangwa n'abana nduta nabyo birandambiye we byatewe n'iki nge na cyabiteye kubera ko nge bari banandiye no mwaka mbona ndashaka ishuri ndita niviramo ariko ndabo mu rugo dufite ubushobozi ariko ntabwo aribo bavuze bumve mu ishuri nyine cyabiteye muri wowe ni iki bura numvishe njya ku mugabo nase ko mufite navuga umbise wishakira umugabo birarangiye nase ko mufite navuzwa kuvuga niki ko nari njya ku mugabo hanyuma muri rusange ni iki nyine kiri gutuma abana babona hano ku muhanda cyangwa se n'ahaturubona ubundi abana benshi akenshi na kenshi batiga iwabo nda bushobozi bafite babwira n'ababozi ngo babaye ingunga niba babaye babakayirira ntabwo mbizi rero kumva abana bose abana akenshi na kenshi baba bari ku muhanda ntabwo babishoboye birashoboka ko ubwo ntibyoroshye ko nawe umwana ashobora kuzarivamo oya ryaziga aziga te kane nawe wumva hari ukuntu byagenze oya njyayo ndiza zayiga kubera ko ngenzi ikiza cy'ishuri icyo ndabonye azakibona wenda abone n'akazi abe na mbese umuntu nyine ukazi abona akazi nk'uko namwe mwakabonye nyine ako nabuze azakabona hanyuma nyine unabarebye uko bari gusa ko isukari nkeya nyine impamvu isukari nkeya ino bibirirwa mu bisambu ngubu ngubu bari guhura nukwirirwa bawumva ibishyimbo kugira bibonere igiceri cy'indazi none se babigenzura aha hari icyo cyo kuba wenda bananirana ntibajye ku ishuri baba bari gukora iki ntacyo baba bakora ababizererera mu muhanda gusa ababyeyi baba bagiye he muri icyo gihe abana bari kuzerera baba bagiye mu kazi ngubu ngubu nta mubyeyi wasanga mu rugo kereka ngatwe tuba twibereye mu bucuruzi n'abandi bose baba bagiye iyo niyo mpamvu ituma umwana avuga ati ubwo mama na papa badahari reka nigendere niyo ngiyo kabisa reka tubwire indi mpamvu wowe nitwa Uwimana Patrick dore w'umudugudu wa Rwangara kagari Murambi niho mvukira mbamo mbona abana batiga cyane cyane hejuru y'izi nka bazanye mu bikuyu hafi abashumba babarura akubera amata banywa amata ariko ubushobozi wabo mu rugo nari bukeya kugira ngo uzamugarure kabarika tukabona umwana yikoreye umutumba afite imyaka 5 kugira ngo umugarure yaranyweye ku mata byo nikibazo hanyuma mu ngo mwe nta mata mugira amata twe nawe twagerageje siba tworoye ntago batworoye mu ngo ntago mworoye inka ntago tworoye inka nta n'ahantu mushobora kubona ikaragira umuyagure hafi ni ukuvuga kuyagura twayagura kuko umuntu niba ushoboye guhahira inoti y'igihumbi ntago washobora kongera kwibuka amata ugiye kugura amata y'abana none mu cyaro urabizi kugira ngo umwana arakure nangwa dindire ni uburyo aba ahumba mu mirima yo bakuje ibijumba bw'abandi bagakurikira abashumba babaha ku mata nangwa kubibyo bipate basonga kugira ngo uzongera kumushobora kandi wawe wenda waraguze kawunga ukabona niba bashiramo umunyu mwishe simbizi niba bashiramo isukari nabyo sinabimenya ayo mata barakama bakihera abana bigenda bite bo barakama
kwa kundi rero batembe bari gushaka imitumba yinga ubwatsi n'umwana amukurikira akamusomyaho yamusomyaho rero kugira ngo uzamugara avuye ku ishuri ugasanga nawe aragutorotse kugira ngo ngere umusangemo rero ntabwo wajya mu gikuru cy'abandi ngo ugiye gushikiramo umwana bavuga kuge kwangiriza iby'abandi bya bose w'abandi hanyuma abo banyiri nka ntago mujya wabwira ati rega abashumba banyu badukururira abana bagati ishuri bari beshi tubibabwira ugasanga ati bakakubwira ati abashumba ni uzababonamo uzababwira ati bagaruke rero kubera umwana we wararutse rimwe ugasanga aragucenza arirukanze akase ngahandi ukabona asimbutse urukuta w'amabuye icyo gihe uburangare buri kurinde ni kubabyeyi ntago gute impamvu kubabyeyi navuga ngo ni kubabyeyi ntabwo wareba umwana anywe ku mata gatatu kabiri utayaguze ayo nawe uyaguze wagira ute wamushika akavuga ati guma hano mu rugo n'imbaraga ngeya zihari ko ni ukuvuga ngo sahiye ngembaho niba dukorera inoti y'igihumbi ntango icyatanu ntabwo wakibuka kugura ibyo mu rugo ngo wibuke n'amatapyo akora ariko iyo umushishikariza ukavuga ati mwana wanjye ukamwicaza ngaha biriya ni bibi arabyumva abantu bananiranye rero buriya iyo utize uri mukuru ntabwo waje kugira ubushake bwo kubwira umwana ngo yije kwiga ibyo ni byo nabona hanyuma ukurikije uko ukunze kubona muri aka gace mutuyemo uko ubona aba bana batandukanye hano ushobora kuba mpabona nk'abana bageze nko muri batandatu umunani abo ukunze kubona nko muri mu midugudu baba bangana nk'umubare nk'abanga bataye ishuri cyangwa barijyamo baryanga abaryanganane kubera ko umudugudu wacu urakora n'ubuyobozi bwose bw'isibo barakora ahubwo ni ukuvuga ngo iyo ubwiye ba nyina mbese ko abana banyu bameze utya kandi ejo hazaza baziteza imbere abandi n'ababyeyi ntacyo badakora ahubwo ba bandi banyweye ku mata rimwe kabiri gatatu niwe usanga baturuka ababyeyi ugasanga basimbutse ibikuta nk'uko mu kanya mube niko mutavuye hano gato usanga buno bari koga mwaya amazi abo bana bangana gute nyine ushyize nko mu mibare barenga nk'icumi bose ubona iby'ishuri batabyitayeho bo bamwe bava ku ishuri ariko kubera ko bava ku ishuri bavuyeyo bakongera bagashanja ngo ibyo ndabirirwagamo ugasanga ndawo yize kandi yize niyo mpamvu babona basa nabi ariko bavuye ku ishuri ubona icyakorwa ari iki icyakorwa ni ukugira ngo tubamenyeshe natwe tukaza tubakumira kuko ugiye guhombesha umwana ndago ari twe wagira ute nitwe tuba duhonze ahubwo ni ukubafata tukabakumira ukavuga ati ntimuzongere gusubiramo niyo ngamba twabakorera murakoze cyane namwe murakoze nitwa Ndahayo Jean Marie Vianney Ndahayo Rame nshinzwe umutekano hanyuma mu mutekano ushinzwe mu bijyanye na human security issues bya ibibazo bibangamiye abaturage ntago mujye mubonamo ikibazo cy'abana hano batoya cyangwa se naba niyo baba bajya no kuba bakuru batishuri babamo abatishuri bo barimo nubwo atari benshi ariko barimo mubona bangana nka gutyo mugiye gutanga raporo muvuga ko imibare ihagaze ite wenda sinashobora cyangwa wenda ntabwo murakora imibare yabo imibare ntabwo twari twayikora ariko ikibazo mukibona ko gihagaze gute ikibazo ku bijyanye n'abana bata ishuri akenshi iyo uganirije ababyeyi bakubwira ko ari ubushobozi bukeya ariko te nibyo ntitwabigendera kuko hari n'abata ishuri bafite ubushobozi ko bakaba bakishyura ndetse bakaba bakiga bakanagira kure urebye ku bushobozi ababyeyi bafite ariko hari n'abandi bata ishuri ku bigaragara wabire ukabona n'ubundi ari imibereho yo mu rugo itumye barireka icyo gihe bata ishuri kubera iyo mibereho yo mu rugo ababyeyi babwira ko babuze iki nyine ikintu baba babuze ahanini ibijyanye n'ibikoresho by'ishuri ibijyanye n'imyambaro ibyo ngibyo akenshi nibyo usanga ababyeyi bagiraho imbogamizi bigatuma abana batagira batakwiga nk'uko bikwiriye nta mwana ushobora kujya ku ishuri akabura ibyo kurya kubera ko wenda baba batatanze amafaranga yabyo ngo bimubere intandaro nkurikije uko bimeze ubu ngubu umwana aramutse agiye ku ishuri ndabona ibyo kurya bitewe n'uko ababyeyi batishyuye ntabwo bamwirukana ahubwo wenda iyo tuganirije abana
bavuga yuko umwana utarishyuye bamuherezwe uturyo duke ntabwo bamuha byinshi ngabo ngabishyuriwe ibyo nabana bibabwira nabana babitubwira ubwo rero ngo umubyeyi yubyumvise gucukagira ipfunwe kumva ko umwana wawe bamuhereza ibiryo bikeya bitangana n'iby'abandi bishyuye umubyeyi ugize ipfunwe agashaka uburyo yishyurira abana ariko nda mwana ubirukana ngo nuko atishyuye ari amafaranga y'ibyo kurya hanyuma ababyeyi bavuga yuko umwana ubwe ananira ababyeyi icyo kintu muracyumva nk'abayobozi turacyumva umwana ananira ate umubyeyi ni ukuvuga ngo ukuntu umwana ananira umubyeyi umubyeyi uko byagenda kose ashyiraho imbaraga ariko umwana bitewe n'uko nyine hari ukundi kuntu yararutse cyangwa se ishuri ryamunaniye akaba yagenda n'ubundi naho ku ishuri bamutegetse kujya ndanageyo akirirwa mu bibara akirirwa mu mihanda ibyo bigatuma umubyeyi nubwo yashyizeho imbaraga akavuga ngo umwana yagiye kwiga ariko n'ubundi ndagereyo igihe cyazagera umwana bikaba ngombwa ko anatoroka akigendera ndazagaruke no mu rugo bikarangira bamwe babaye abashumba b'inka akenshi kuko atari ukuvuga ngo wenda ni ukujya kuragira inka umwana ndahandi hantu aba yararukira ku buryo umubyeyi atamubona bivuze ko amata ya hano ararura abana bagata ishuri sinavuga nimba ari amata nimba none abana ni ugukunda kwigendera inyuma y'inka se emonahari ni ugukunda kugenda inyuma y'inka ariko nyine n'amata yarimo kuko niba bagenda inyuma y'inka bakabaha amata kumva ko nabyo byashoboka ko aba ari icyo ngicyo kibitera amata hano arahenze amata arahenze agura gute litiro ni amafaranga 300 ni menshi se ku mubyeyi wenda wakoreye 2000 cyangwa 5 amafaranga ayo mafaranga urebye ni menshi kuko amafaranga ubu ngubu yarabuze akazi karabuze kugira umubyeyi rero abe yashatse amafaranga yo guhahira abana ibyo kurya agerekaho nayo gushaka no guhaha amata y'abana rukumva ko ntabwo bishoboka none niba bidashoboka ahitamo ko umwana atishuri se kubera amata bamushukishije abana bundi abana ni nabo bafata imyanzuro ariko ababyeyi baba kenshi bajya badutabaza nk'umuyobozi nk'ubuyobozi hari n'abo dufata tukabageza ku ishuri ku ngufu ariko uko agenda ananirana n'ubundi abaragana ndabwo igihe cyose tujya tugenda tubashoreye igihe kiragera n'ubundi bakanacika intege bakigumira mu mayira bakajya mu rutoki bakajya no ku ishuri ndibagere ikagezaho ishuri bibananira burundu bikarangira bityo bikarangira bityo kabisa reka ngushimire murakoze cyane inga ziri n'ahandi ari z'abaturage baturiye aha ngaha buri wese ndanga ino buri umuturage ufite inga n'umwe zino nga ziri hano ni z'abakire baguze amasambu bagura imirima y'abaturage barorora noneho za nga babana iyo bakurikiye babashumba barazaga bakanywa g'amata gabo bakanakora imitumba abariko gabararura bakava mu mashuri cyo none se nk'ababyeyi mwebwe uruhare rwanyu ni uruhe ngo uruhare ni imbaraga n'ubushobozi bukeya baba bafite n'ubushobozi bukeya ndonavuga ngo imbaraga ni zacu ni ubushobozi bukeya bw'ibyo kujya Claude nk'uko umaze kubyumva amata aragarukwaho amata aragarukaho ariko nanone ikindi kintu numvise bavuga nuko nk'uko byumvanye uno muyobozi ushinzwe iby'umutekano arimo aravuga yuko umwana ageraho akifatira icyemezo
ukurikije uko usanzwe ubize umwana yagufatana icyemezo Jean Claude wenda sinzi niba wari bwabyara uracyari umusore wowe ndacyari umusore ariko burya umwana ni yagakwiye kwifatira icyemezo uri umubyeyi yagira imbaraga zikomeye ku mwana kuba rero umwana yifatira icyemezo agafata icyemezo cyo kuvuga ngo nabwo uyu munsi ndi buje ku ishuri icyumweru kimwe kikarangira uri umubyeyi umubona aho ngaho ngira ngo banawe watangiye gutandukira nk'umubyeyi inshingano hari kindi ababyeyi bari kugaragaza ati mu rugo umubyeyi arabyuka akajya mu kazi ashobora kuba azi neza ku mwana yagiye ku ishuri bitewe nuko wenda yabyutse nk'ibisanzwe amubwira tujye ku ishuri ariko umwana yagiye ku ishuri ahera mu nzira ntiyagera ku ishuri ngagereyo neza nkuko inshingano yari kujya ku ishuri akigira mu bindi bikarangira umwana ataye ishuri urabona ari nk'icyo wabagiramo inama kuri Icyo nagiramo inama ababyeyi ba hano mu karere ka Rubavu twabonye ko ari akarere keza kari ahantu heza utirengagije nibiza ariko bijya bihavuga byabakoze mu nkokora ariko bari bafite inshingano zo kwita ku ruhare rwabo mu kurera kuko nabwo umuyobozi ari buzaza n'ubundi wa mugani gukora ubukangurambaga bwo kubwira umubyeyi ngo uyu mwana mwohagire nacyo ikibazo twagiye tukibonaho rwose abantu ubona basa nabi nubwo turi muri ibi bihe by'imvura ba umuntu umwana woze n'utoze hari ukuntu abatanu hari ukuntu abatanu uwanduye yoze n'utanda uwanduye ataroga ngira ngo mu biganiro byacu muzajya mukomeza kubona amakuru atandukanye aturuka muri aka karere cyane cyane kara karere muri no minsi gahanzwe amaso kuko kagiye gahura n'ibiza bitandukanye ariko na nyuma y'ibiza hari ubundi buzima hari ibindi bibangamira abaturage bigiye bihari bitandukanye nkuko mwagiye mubyumvana abaturage babigarukaho hari bituma abana bava mu ishuri hari bituma imiryango yisanga mu bukene hari n'ibijyanye n'umutekano wabo hagati yabo mu ngo cyangwa se ugasanga ababyeyi baranibana abantu baribana hagati yabo ugasanga ngombwa yuko araho twagiye tubona ko bashyira inka hariya bakarara baziraririye ngo batararana nazo ibyo byose ni ibintu ubuyobozi bakwiye gushakira ibisubizo kuko babonye ko n'izo nka zirara hariya ni ku muhanda ziranyagirwa ubuzima bwazo inka ni ikinyabuzima nk'uko n'abana b'abantu ari ikinyabuzima ntabwo ari ikintu cyo kuraza hanze niyaba ari itungo ringana gute kose ntabwo ari ibyo kurara hanze ni ibibazo bitandukanye muzajya mukomeza gukurikira ibiganiro byacu kuri uyu munsi nari Samuel Mutungirehe ndetse na Jean Claude Ndayambaje reka tubashimire ku mwanya wanyu mwaduhaye